aguhagurutse, ugahaguruka witonze, ukagenda umureba, utegeka moto aho iparitse witonze, nta kibazo, ukaza uhagaze hasi, ugafata kasike yawe, ugasubizamo kane, utwikira, ugakuramo, ugasigarana gatatu, ugakuramo witonze, uyikuyemo, dushyizeho ikinyoteri yacu, tuyikuyeho witonze. Gana Action niba ushaka kwiga indimi. Gana Action ushaka kuba umusirimu. Gana Action. Mwiriwe neza, amazina yanjye ni Maniragaba Jean Pierre, nigisha kuri category A muri Action College. Uyu munsi tugiye kwiga isomo rijyanye na circulation. Circulation yacu uburyo ikorwamo, circulation y'ikizami. Circulation yacu y'ikizami dukoresha vitesse enye bitewe na site y'ikizami tuba twakoreyeho examen yacu. Hari site dushobora gukoreshaho vitesse enye, hari n'aho dushobora gukoresha, bitewe na site twakoreyeho examen, tugakoresha vitesse eshanu. Ibyo byose turabireba dutangiye examen yacu. Ikintu cya mbere gikunze gutsinda abantu muri circulation ni ukubasha kutabara vitesse zacu neza, ariko ntabwo ari ibintu biba bigoye. Iyo ubashije kubara vitesse zawe neza muri circulation, uratsinda. Circulation yacu y'ikizami ibigizwe n'uburyo ikibuga kiba giteguyemo. Haba hari ahantu hari amakona atatu, aribyo twakwita nk'amakorosi. Muri ayo makona yacu atatu tubibara nk'ikorosi. Buri korosi ugezeho ryose ariho rya kona, ubasha kuba wacana ndangacyerekezo cyangwa se kinyoteri yacu. Ubasha kuba duhagurukana vitesse ya mbere, ugashyiramo vitesse ya kabiri, ugatwikira, ugashyiramo vitesse ya gatatu, ugatwikira, ugashyiramo vitesse ya kane, ugatwikira, ukanashyiramo vitesse ya gatanu, ugatwikira, mbere y'uko ugera kuri rya kona ryacu tugiye gukatira. Hari iryo kona rya mbere ribanza, ukuramo vitesse ya gatanu, hagasigara vitesse enye, ugakuramo vitesse ya kane, hagasigara vitesse eshatu, ugakata na vitesse eshatu. Iyo umaze gukata na vitesse zawe eshatu, ukuramo kinyoteri yawe, kuko uba umaze kugaragaza yuko umaze gukata ikorosi ryawe, ukaba witegura kugera ku rindi kona rya kabiri, ariho naho ariyo twita naryo irindi korosi, ukaba wongera gucana ya kinyoteri yawe, ugakata ya korosi yawe washyizeho kinyoteri, ukayikuraho, ukangaja vitesse ya kane, kuko tuba dukatiye muri gatatu, tugahita twongeramo vitesse ya kane, tukongeramo vitesse ya gatanu, tugapangura vitesse ya gatanu, tugasigarana kane, tugapangura vitesse ya kane, tugasigarana vitesse eshatu, tugakuramo vitesse ya gatatu, tugasigarana vitesse eshatu, tukitegura kuri ya kona yacu ya gatatu, ariyo y'ingenzi tugomba kwitondera cyane. Niyo umupolisi aba akunze kuba ahagazeho witegura guhagarara. Ushobora kuba ukatana kuri ya kona yacu ya gatatu, ari ryo twita ikorosi, ushyiramo ndangacyerekezo, ukirenga kuri rya kona ryacu, ugakuramo kinyoteri yawe, witegura guhagarara ufite vitesse ebyiri, ukuramo vitesse ya kabiri, umupolisi aguhagaritse, ugatereka ikirenge cyawe witonze, ukirinda kwimura ikirenge, utereka ikirenge neza udashinze amano cyangwa ikirenge cyawe ugisiga inyuma, ugitereka kiringaniye na moto yawe neza. Niho uba ureba wa mupolisi akaguhagarika, ugategereza ko aguhamagara. Uba wakuyemo vitesse ya kabiri, wahagararanye rimwe. Iyo aguhamagaye, ureba ibimenyetso aba agenda akwereka. Niba aguhagurukije, urahaguruka, ukazamura ikirenge cyawe neza witonze, ugakwikira ya levier yacu, ukagenda umusanga, ugategereza ko aguhagarika, akaguhagarika, ukamanura ikirenge cyawe neza, ugahagarara, ugategereza kongera kuguhamagara, akaguhamagara, ugahaguruka, ukagenda neza witonze, ugategereza ko aguhagarika, ugahagarara neza, ugatereka ikirenge cyawe neza witonze, ugategereza ko akubwira "soza ikizami". Nibwo ufata ikirenge cyawe, ugahagarara neza witonze. Yakubwiye ngo "soza ikizami", ufata embrayage yacu, ukanafata frein y'imbere, kuko tuba duhagaze moto yacu irimo vitesse. Duhagaze tudafashe embrayage, moto yacu irazima. Iyo uhagaze, ufata frein y'imbere, wirinda ko moto ishobora kuba yasubira inyuma, igatuma ikirenge cyawe cyimuka, ukaba byaba ari ikosa rituma dutsindwa circulation yacu. Ukazamura ikirenge cyawe, ugakandagira kuri levier, ugakandagiraho rimwe, ugakuramo vitesse yawe witonze, ukamanika amaboko ufashe frein y'ikirenge, ukaba usoje circulation yawe. Ubu nibyo tugiye gukora, tugiye gutangira circulation yacu y'ikizami. Aza hano ukaba washyizemo ya vitesse yawe ya mbere, niyo duhagurukana, ugasatira, ukitaza, ugatambuka, ukigeramo hano hagati ya kona yacu ya mbere ibanza twakatiyemo muri vitesse ya gatatu, tugasatira ya kona yacu ya kabiri. Hano dufite vitesse zacu eshatu, ukayegera witaje, ugasubiza indangacyerekezo uba wayikuriyemo hagati. Ntiwemerewe kuyigerana ku rindi kona. Iyo uyigeranye ku rindi kona uba utsinzwe. Iyo ugezemo hagati, ukuramo ya kinyoteri yacu, ukegera imbere gatoya, usatira ya kona yacu, ugasubizamo indangacyerekezo witonze, ukitaza, ugasubizamo kinyoteri yawe, ugakata witonze. Umaze kurenga kuri ya kona yacu ya kabiri, hano niho tuba dufite n'ubundi za vitesse zacu eshatu. Iyo umaze gukata hano, uhita ukuramo indangacyerekezo, ugashyiramo vitesse ya kane, ugatwikira, ukegera imbere, ugasubizamo vitesse ya gatanu, ugatwikira witonze, ugakuramo vitesse ya gatanu, ugasigarana vitesse enye utwikiriye, ugakuramo vitesse ya kane utwikiriye, ugasigarana gatatu, uhita upangura gatatu utwikiriye. Ari hano tugomba kwitonda cyane, tuba dusatira ya kona yacu ya gatatu, ariho tuba tubona umupolisi wacu. Dushyiramo indangacyerekezo, ari ya kinyoteri yacu tuvuga, ukitonda, ukaza ukimara kurenga iyi kona yacu ariyo ya gatatu. Hano tuba dusigaranye vitesse zacu ebyiri, ukuramo ndangacyerekezo, ukareba umupolisi akaguhagarika, ugakuramo kinyoteri yacu witonze, ugakuramo vitesse ya kabiri, ugatereka ikirenge cyawe neza witonze, umureba imbere yawe, akaguhagarika, ugafata embrayage yacu. Tuba dufite hano vitesse ya mbere twitonze, ugahaguruka, ugategereza ko aguhagurutse, ugahaguruka witonze, ukagenda umureba, utegereje kongera kuguhagarika, ugahagarara witonze, ugategereza kongera kuguhagurutsa, ugahaguruka. Kandi tuba duhaguruka dutwikira levier yacu, ntabwo utwara ikirenge munsi ya levier. Ahangaha nibwo utegereza ko akubwira soza ikizami, ugafata embrayage na frein y'imbere, tukazamura ikirenge cyacu, dukandagira kuri levier, tugakuramo vitesse twitonze, ukandagira kuri levier rimwe, ntiwemerewe gukandagira kuri levier inshuro ebyiri, ukabona kumanika amaboko yawe, ukaba usoje circulation yawe, ugatsinda examen yo kujya mu makona. Murabona ko circulation yacu ntago hano iba ikomeye. Ahangaha uba uyitsinze rwose neza, ntago circulation yacu iba. Ubu ngubu tugiye gutangira rya somo ryacu rya circulation y'ikizami. Uraza usanga moto aho iparitse witonze, nta kibazo, ukaza uhagaze hasi, ugafata casque yawe ukayambara witonze, ugafunga ceinture yawe neza, ukareba ko ceinture yawe ifunze. Ntiwemerewe kwicara kuri moto utafunze ceinture, cyangwa aka kantu niko dukunze kwita ceinture kuri casque yacu. Ntiwemerewe kwicara kuri moto yawe utafunze ino casque yawe neza, kuko ugiye mu muhanda utafunze casque nibwo ushobora kuba wateza icyago kandi bitari ngombwa, bidakenewe. Uraza ugasanga moto aho iparitse, ujya kuri moto yawe witonze, ukurira moto wambaye casque yawe, ukazamura stade mbere na mbere y'uko watsa moto yawe. Ntiwemerewe kwatsa moto utarazamura stade yawe. Ukatsa moto yanze, ukareba koko ntakikase, ukatsa ufashe ku muriro witonze, ugategereza ko umupolisi aguha uburenganzira. Ntiwemerewe guhaguruka kuri moto yawe wijyanye muri examen, utangiye examen, udategereje ko umupolisi akubwira tangira examen. Iyo akubwiye tangira examen, nta vitesse n'imwe ibirimo, amaguru yose aba ari hasi. Ufata embrayage yawe witonze, ukazamura ikirenge cyacu cy'ibumoso, ugashyiramo vitesse ya mbere witonze, umupolisi agakonze, uyikuyemo, dushyizeho ikono ryacu rya kabiri ufite vitesse eshatu, ugashyiramo double kinyoteri yawe, ugakuraho, ugasubizamo kane utwikira, ugakuramo, ugasigarana gatatu, ugakuramo, ugasigarana kabiri, ukitondera. Hano niho twavuze uba witeguye gusanga umupolisi harimo icyerekezo cyawe, ukagikuramo, ugakuramo kabiri aguhagaritse, ugacunga ibimenyetso by'uko akubwira ongera uhaguruke. Urahaguruka witonze, ukazamura ikirenge cyawe, ugatwikira levier, ugahagarara, ukongera ugahaguruka witonze, ukazamura ikirenge cyawe, ugatwikira levier, akaguhagarika, akakubwira ati soza examen yawe. Iyo akubwiye soza ikizami, uba ufashe frein y'ikirenge, ufata frein y'imbere wirinda ko moto yawe yasubira inyuma, ugashyira ikirenge hasi. Icy'iburyo, ukazamura icy'ibumoso, ugakandagira levier yacu, ugakuramo vitesse, ukazamura icy'iburyo, ukagisubiza kuri moto yawe, ugakandagira feri y'ikirenge, ukarekura, ukamanika amaboko, ukaba usoje circulation yawe, ukaba uratsinze, akakubwira yatangira kubona. Urabona circulation yacu ko itagoye. Icyo musabwa ni ukuza tukabigisha muri Action College. Welcome. Gana Action niba ushaka kwiga indimi. Gana Action ushaka kuba umusirimu. Gana Action.